Nakundaga, nubwo urwo rukundo rutakiriho. Ntibivuze yuko mu buzima bwanjye wavuyemo. Hari byinshi mbona bikunyibutsa, nkabura aho ngana. Umva nako urabona. J'ai une question à te poser, écoute-moi, Aïna. Ah. Vanilla, si kuba wazindutse wagiye uryama ukaruhuka. Wambabarira ukamvana izo ntoki zawe? Iki? Vana izo ntoki zawe. Ese wari usiba iki uyu munsi none? Vana izo ntoki zawe, ari n'ukazi wawe. Ikihe kibazo wagize, Vanilla? Gahe, nshaka kubaza ikibazo kimwe. Ubundi iyo tugiye ku ishuri, njyewe na Vanessa, nawe ujya ku ishuri? Subiza yego cyangwa oya. Njya ni ku ishuri. Gahe, ujya ku ishuri? Gahe, ni gute wifata ukambeshya? Ni gute wifata ukambeshya? Ariko nakubeshya. Gahe. Ku ishuri, ariko njyayo. Gahe. Ese si wanyishyuye? Ugiye wishyura? Gahe, nta kintu mpfana nawe muri musaza wanjye, ntacyo uri cy'imbere yanjye. Nafashe amafaranga ngewe ndakwishyurira, nzi ngo ujya ku ishuri, ahubwo wirirwa ujya kuhereza abakobwa. Yabaye nayo bahaye gute se? Gahe, uriya mukobwa uvuye guherekeza ntabwo ari wa wundi wadusanze haruguru? Niwe, niwe. Dusigaye tuba ahantu heza. Vanilla nta kintu atakoze pe. Iyi nzu yatwishyuriye ni nziza cyane, kandi amezi 5 byamutwaye amafaranga. Ariko se njyewe njya ngira ikibazo kimwe: iyo witegereje ubona Vanilla abikora kubera urukundo cyangwa no kubera umusigi? Nawe tubivuga, nta mukobwa ni inkeca, ntabwo umuzi. Akaba cyagiye yarumvirije turi kumugaya, akavuga reka mbimure. Cyangwa se akaba yaganiriye na Gayera, akamubwira ibintu byose mukorera, akamuzana hano nko kugira ngo amere nk'umuntu unyimye ijambo, kuko urumva ntabwo nzafata Gayera ngo mubwire uko niboneye mu nzu ya Vanilla. Uriya mwana azi ubwenge, inshuti yanjye. Ahubwo dushaka akandi kantu k'agakoryo. Ha. Siko ubyumva? Niko bimeze kuko Ubutaha azatubwira ati mujye kwimuka. Hariya yaraduha dusanze None twikodeshereza iyi nzu, afashe amafaranga arayishyuye, atuzanyemo. Ubwo se uzongera gutonganya Gahera ngo nsohokera mu nzu, mvira mu nzu warayishyuye? Ariko uriya mukobwa uzi ko ari ingegera. Nkubwire, Vanilla, niba ari gupanga kumushyira mu ishuri, agapanga kumugurira imodoka, ashobora no Kuko buriya kuzamusiga ubona ari muri mu ino biki, mama? nzu, akayisigamo Gayere, twebwe akatujyana ahandi, cyangwa akatujyana no mu cyaro. Ariko se buriya kera bari mu biki? Keri ni igicucu. Mana yanjye, ntukavuge Keri. N'isi ikosa mfite ni irihe? Kosa ufite niri ariko menya n'undi uri ikirara. Vanessa yambwiye ukuri, Vanessa yambwiye ukuri, nanjye ndaho. Gael ni umwana mwiza, Gael azi agaciro k'amafaranga, Gael yacishije amashuri, Gael, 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 nshaka kumufata. What the fuck? Ni iki se nakoze njye? Ariko nta nubwo ndi kumva ibintu ushaka kuvuga. Ku ishuri sinjya ninde wakubwiye ko najya kwiga? Njye njya kwiga, ni ikihe kibazo gihari? Utekereza ko ndi ikigoryi? Utekereza ko ari ikigoryi? Uhora ubeshya: nagiye ku ishuri, nagiye ku ishuri. Ese ubundi wamenya agaciro k'amafaranga ute, nta nayo wigeze ugira? Gaye, urambabaje. Gaye, urambabaje, unteye agahinda, ndicujije ku buryo. Ariko njye ntabwo numva ikosa naba narakoze. Ku ishuri njyayo. Ninde wakubwiye ko najya ku ishuri? Ujya ku ishuri? Njyayo. Ujya ku ishuri? Njyayo. Ujya ku ishuri? Ntukambeshye. Vanira, ibi ngibi murabikorera iki? Njyewe urambeshya. Urabona angana nawe? Urabona angana nawe ku buryo ujya kumbeshya? Ninde wakubwiye ko ngiye najya kwiga? Uri ikirara, uri ikirara, uri ikirara Gaye. Maje kumenya ikimbabaje hagati aha ngaha ni umwanya wanjye natakaje kuri wowe. Iyo mbimenye nkumvira Vanessa, nkumvira mama Vanessa, mana amafaranga maje gutakaza ni menshi. Ndagiye mbagura iyi nzu, ndagiye ngo nanjye ntumije ngo imodoka ngo Gaye agire ubuzima bwiza, nawe urahuri mu bakobwa urasamye. Urambabaje, urambabaje, urambabaje ku buryo nta n'umuntu uzongera kugira umurimo mu buzima bwanjye n'undi munsi. Ariko uriya mukobwa uzi ko ari ingegera. Nkubwire Vani, niba ari gupanga kumushyira mu ishuri, agapanga kumugurira imodoka, ashobora no kuzamusiga muri ino nzu akayisigamo Gayere, twebwe akatujyana ahandi cyangwa akatujyana no mu cyaro. Ariko se buriya Kera bari mu biki? Keri ni igicucu. Mana yanjye, ntukavuge Keri. Uzi ko ndiwe n'akazi nagahagarika nkakurikira uriya mukobwa. Genda namubwiye ngo natera umwana imitomo wapi, namusohokane wapi, abaturumbuye gusa wagira ngo afite. Ariko buriya Keri ntabwo arwaye. Ntabwo ari muzima, kuko ntabwo wabura umusore muzima. Vanilla icya mbere ni umukobwa mwiza, noneho ikigeretseho kiruta ibindi byose afite amafaranga, afite imitungo. Keri buriya wambwira gute ko yaba ari muzima ntakurikire Vanilla? Ni ukumubona igihagararo gusa. Reba ukuntu Vanilla yahise akunda Afite Gayere. akazi, ngomba ndi mu kazi, ariko umuntu afite akazi nta n'ipantaro nzima agira yakigurira. Keri ntiyanatwishyura inzu nk'iyi, ntiyahaha ku kwezi ngo afite akazi. Kariya kazi kamaze iki? Mbaza nkubaze, mbaza nkubaze. Ariko uzi icyizere mfite, Sonia nzi neza ko gahunda zacu zirimo. Oya, ariko Keri ni ukumufasha. Gusa mama, icyizere mfiteho mura bizagenda neza. Sonia yazindukiye hano. Yego. Kandi Ndakwemera. ubushize Vanilla yaramwumvishe, yarabafatanye, subizi? Yego, narabyumvise bingwa. Yazindukiye hano kandi ari sérieux, yabaye ibamba, ari gushaka Gayera. Kandi Vanilla ubwa mbere yarabibonye, nibwongera bigasubira inshuro ya kabiri, ndabizi ko Vanilla nawe biramusigira ikintu ku mutima no mu mutwe. Ni icyizere ari kugenda atakariza Gayera. Ariko se buriya ibyo byose Sonia afite kure, ariko bipanga ko ibyo byose muravugana? Turavugana. Buriya Namuhaye gahunda ya buri kimwe cyose uko kimeze. Naramubwiye icyo nshaka kubona ni uko mbona ko uriya muhungu wamwiyeguriye, uriya mukobwa byose nta kintu nigeze mukinga, uriya mukobwa akabibona ukamubera ibamba, ntabwo wa Reka nkubwire, ariko buriya Sonia nta kuntu umuntu yamubwira akajya nk'ahantu muri hoteli runaka hari lodge, akabwira Gayere ko harimo ikiraka cyo gukora nk'amashanyarazi, akamusanga muri iyo lodge, tugahita dushaka nk'umuntu akabafotora, noneho Vanilla agahita abyemera. Urabyumva ibyo bintu? Gayere yumvise akazi n'ubukene ariho n'ibitutsi ariho, ntabwo yakanga. Ntabwo yakanga. Kandi noneho dushobora gukoresha nk'umuntu w'umuhungu, akamubwira ati usanga ahangaha nakuboneye ikiraka, wenda niho kuntwaza wenda nk'ibikoresho, bakinjira muri lodge agahita asangamo Sonia. Sonia. Agahita abariye agafata uwo mutipe, yabicika ateze. Okay. Noneho ubwa mbere Vanilla yaramubonye, yagarutse inshuro ya kabiri yamubonye. Kandi ntabwo amubona bari gusenga, ibyo baba barimo Vanilla nawe aba abibona, afite ubwenge. Then reka tuza icyo tuzakigira icya gatatu. Ahubwo reka nkubwire, Gayere buri uramwakiye. Urasohoka muri iyi nzu cyangwa se ngewe nyigemo. Turi kumvikana? Ntabwo nabona nk'ingegera nkamwe. Se ngiye nakoze ikigo? Ahubwo ubona ndi ikigoryi, ubona ndi ikigoryi ufata uko wiboneye. Ibi ntabwo nabyihanganira. Usohoke cyangwa ngewe nsohoke. Uranyumva neza? Gayere, bageze. Sinzi ibintu byarimo arambwira. Umva nkubwire, uzanye ibintu by'akavuyo, kuko nusanga ninsanga wamubangamiye turaserera. Naho ubundi Vane, gahunda ni iyo ngiyo, tugomba kuyikomeza kuko ntabwo yankomekana. Nanjye ntabwo byashoboka. Mama. Rega. Ibintu biri kuba ku irembo. Biki se? Gayera na Vanilla bari gutongana. Urabeshya. Uti? Bari Bari gutongana. gupfa iki se? Bari gupfa iki? Wumvishe? Ndabizi se, njye maciye mbona umuriro watse. Birasigaye nawe gutongana. Mpita nibaza, ndavuga ati cyakoze man iri kumpereza inzira, iri kumpereza. Hari ukuntu bigiye gucamo. Ariko wamba bari ugashibuka mu mutwe. Ariko uzi ubona ari kubikora? Reka ubucucu, dore baby. Mwese ubona ari kubikora, mama? Ntawe koko. Keri. Umva, fatiraho. Fatira aho ngaho, Keri, uri musaza wanjye, ariko sinzi impamvu udatekereza kure. Gute se? Keri, Vanilla. Ikibazo nange muhora munshinga. No. Muhora mumbwira ukuntu ntabishoboye. Oya Keri, ntabwo ari ukuguca intege. Ibaze Vanilla naramuka dusize muri ubu buzima nta kintu tumukuyeho. Erega Si kari agahungu mama yazanye? Reka nkubwire akantu Kariya ariko kamwe. kakurusha iki? Ntikakurusha ubwiza, ntikakurusha amashuri, ntikakurusha akazi. Kubera iki kariya Ni ukuvuga ngo ikintu Gayere Ikibazo ntabwo akurusha ni abakobwa, kimwe, si ni amagambo. Abakobwa ntabwo ibintu babyita, bafite ikintu bo bareba, bafite ubwo bafite ikintu yamubonye. Burasa kuri Gayere areba. Ariko ukuntu bimeze, hari abarimo baratongana, ni sawa. Ni ukuvuga nanjye ngiye kureba ukuntu mpita mbyuririraho. Umva nkubwire, reba inzu turimo, uriya mwana amafaranga ari kumeneka, ejo bundi baba bakuguriye imodoka, ubwo se nubyitesha tujye Nawe kumenya umukire amafaranga. asigaye amwishyurira Ako Keri, ishuri. uzi ko ikibazo, uzi ko amahirwe aza rimwe mu buzima. Ariko byose Sinzi impamvu oya, byose udahangayitse. ni mwebwe ujya ko muba mushaka kuguma mumubwira. Witwara ibintu gake, isi irirukanka, kuki wowe ugenda gake? Ese Keri, icyoroshye ni igiki? Ariko se we, cyangwa nuko ibintu byose mbivuga nseka? Icyoroshye ni igiki muri iyi si, ku buryo ushobora kutubwira ngo guteta biragoye? None se ahubwo uburyo bumwe muba bworoshye bwahita bubikora ni ubuhe? Ni ubu niba Gayera atarakubereye isomo, wavuga ko biga iki mu Gahiri se urabona yakoresheje izihe mbaraga? None se ubwo urabona Gayera agira amagambo meza mu kanwa ke. Nta magambo ntazi. Ako ari kugenda ukicara Nta imbere magambo y'umukobwa ntazi gusa. gufura, kandi mwazanye umuntu hano nanjye mumwirukane, nsigaye mbifura, none nanjye nkunde tubirebe. Mwese yamukunze kuko azi gufura. Ako Keri, wakuze mu mutwe mu by'ukuri, ubwo uri mu biki? Waretse gukina n'amahirwe, wajya Uzi se? ugakina n'imipira. Uzi ikintu wirengagiza ukuntu abakobwa bameze, ukirengagiza n'abahungu uko bameze, ko wenda mama ari Bameze. kubivuga, wenda mama ari kubivuga ni mukuru, ubu nawe urabizi, nawe uko ubizi urumva Ko mbizi iki, ko umusore yaguhagurukira? Ibintu bigenda gake, ntabwo Nabyo ntabwo nakundanye. Ubu se amezi aba yanga Icyari kutubwira ngo cya kera bigenda mukiza gake, kure. bigenda gake. Okay, njye reka nkubwire, reka banze njya kwirebera uwo muriro uri hano kwaka hano inyuma. Ariko se Ubutaha. Yarangiye. Mama. Kubikora. Ugende gake, ugende. None ndagera nombo. Mama, njye ngiye guca muri salo, ariko Ariko ibaze nyine ikintu icyo cyo kikaba. Urasohoka cyangwa ngewe ngende? Ese nakoze iki koko? Wiki? Urasohoka cyangwa ngewe ngende? Ase Vani, icyo ni ikibazo ukwiye kumubaza? Wowe ugenda ujya heza? Iyi nzira yacu. Paka uri mu Sohoka uteze, gira vuba, gira vuba vuba, sohoka. Genda ufate nimba hari ibyawe, niba ubundi se hari ikintu afite mu nzu, yakomeje akagenda. Nafata ibyo yagenze, ni ibintu byoroshye. N'iki nakoze ko? Gabanya gutera impuhwe hasi, genda ufate ibi byawe nimba hari ibyo ufata. Wanze gusohoka gahe? Wanze gusohoka, okay, kaze mpamagare mudugudu aza kunsohorere nugenda. Cyangwa uhamagare polisi. Oya, reka mpamagare mudugudu, wanze muhamagare. Fata ibyawe usohoke, gira vuba vuba. Hey! Mwabonye ibintu Gahera asigaye Ariko yigira. mana yanjye, umurenge wica nk'inzara, umaze kurangwa mu rugo rwanjye nawe utangira kunsorera abana. Reba inzu ndimo. Yarari yaranywa, usohoka se ujyayo? Usohoka Uri ni ujyayo. mu rugo, iriya mayibobo igusohore wowe. Aho kugira ngo wowe unarenge uno muryango, Gahera namukubita nkanamwica bakamfunga, mbese ni Mba iyo mbimenya kabisa, mba nataye umwanya wanjye. Abahungu. Vanilla, narakubwiye, iriya ni mayibobo. Yari arababwiye Gayere ni Nta muntu urimo, urabona ngo aguteshe umutwe. Gatumwa yigendera. Kubonesha umutwe gusa. Uzi amafaranga baje kumuspendingaho? Uzi amafaranga namutakajeho? Uzi ibiki? amafaranga. Arawe niko se Gaye, nkubaza ikibazo kimwe: wowe winjira muri runo rugo, hari ikintu na kimwe winjiranye? Sinagutora uri umurambo hariya ku muhanda, hari ikintu kimwe wari ufite? Mureka ajyane, mureka ajyane, mureka ajyane. Kandi ukuntu aba yiyoberanya sha, uwamubona yagira ngo Ca hano. Se urambabarira. Wowe uri rusuferi, rusuferi. Wowe Ca hano. Wowe nta n'ubwenge ufite, ntuzaba no kuri iyi si. Ubwenge. Ca hano, ca hano, gira vuba, ihute, genda isi kubone, ugende ubwirirwe, ihute ubwirirwe uburare, uzongera kumesa. Ihute, ihute. Uko twakuzanye wari ukwiye kuba ukivuga wowe utuvugiramo. Ntabwo ukunditse na gahoro. Sengwe n'Imana. Narababwiye, ntimukisuzuguze, ntimukisuzuguze. Uhura n'umayibobo uyizana mu rugo, uhura n'umujura barabimenya. umuzana mu rugo. Nimureke mbabwire bana ba ubu ngubu rero, ntawe n'umuntu ari gupfa, ari gusaba ari amazi, ntabwo singana wa muhungu bari bamwinye amazi yo kunywa. Mbega agahungu we, mbega agaturi rugakubitwa n'umwami. Vanilla, pole pole pole. Pole pole. Pole kabisa. Keri muri kwa divari twishyire mu nda. Excuse me, abahungu twara ubusa ubu ngubu uriya ntabwo ibyo akoze. Eh, ariko abahungu baba Vanilla, Vanilla, iriya ni mayibobo mama yakwiye ku muhanda. Munsi imbogo zigira ubwenge, ahubwo se biba kiriya gicucu wari guhaba nanjye hano wanjye turaba, ndabona kiri kurwambaza turi kurembera, agenda kikubwira. Ihangane. Genda upfa kurwumva, urabona gikubise n'uduki, nta kibazo. Urashakira iki? Mbwira ibyo umbwira vuba vuba, nta mwanya mfite. Vanilla, reka mbasi ngiye nkubwire ikintu kimwe. Ibi bintu byose bibaye, nta kintu na kimwe kirimo cy'ukuri. Sinzi ukuntu nabisobanura, gusa ngewe ndarengana mu bivugiwe hariya byose, ibyo bakubwiye biriya byose ni amagambo gusa. Mbere y'uko ngenda baramfashije, nzana mu muryango, uramfasha, unyishyurira ishuri, nta kintu nakurenganyaho pe. Imana izabiguhere umugisha. N'ibi ngibi bibaye ni ukubera ko uri umuntu wumvise amabwire, nta kintu utankoreye pe. Wambereye papa, wambereye mama, wambereye mushiki wanjye. Ibyo wankoreye byose Imana irabireba, no kuri guha umugisha. Kandi n'ibibaye ni uko uri umuntu gusa. Ndabizi igihe kizagera umenye ukuri. Nawe niba wumva warankundaga by'ukuri, yo fata umwanya utera intambwe usange usindagize. Hoya darling, mu kuri ntago ufite nta ubuzima. Amakosa yanjye yose ndayemera, yeah. Toutes les bonnes choses ont la fin, Vanessa. Oh. L'ignorance, c'est une mauvaise chose. La tolérance n'est pas quittancée. La variété est le seul de la vie. Tout est permis en amour. Vouloir, c'est pouvoir. Vanessa, Vanessa, Vanessa. Umwanya wampaye ndawicuza, nawupfushije ubusa. Toutes les bonnes choses ont la fin, Vanessa. Oh. L'ignorance, c'est une mauvaise chose. La tolérance n'est pas quittancée. La variété est le seul de la vie. Tout est permis en amour. Vouloir, c'est pouvoir. Se we kuri hano? Mbese kuva aho naguhamagariye ko Ese inshuro 80 wampamagaye ngo ufitiye ideni, wambazaga iki? Ntuzenya arimo aha ngaha, Solange. Solange arimo aha ngaha ko ari wowe inshuti nzimu ufite. Ejo bundi twari turi kumwe kwa muganga, dutandukana, sinzi iyo yahise ajya. Ariko uru rugo ni Amakuru yiwe. urw'umupfakazi. Ibyo Ubwo se ntabwo uje bindeba. kumubaza hano, turi abana ba hano. Ariko niwe inshuti yiwe. Ubundi se umushakira iki? Mushakira iki? Mbese uyobewe isano jewe nawe dufitanye? Mufitanye? Turabana. Mubana nk'iki se? Tubana nk'iki? Urumva tubana nk'iki? Kurabana jewe nabana nawe nk'iki, nkamushikira musaza we, ni umugore wanjye. Ni umugore wawe? Mbwira sha niba arimo aho Ni ngaho. umugore wawe se? Waramukoye? Mwagiye mu murenge? Wabibwiye ababyeyi? Cyangwa ni indaya yawe? Mbwira, mubana gute? Ni ibiki? Utangiye kunyubahuka. Uriya ni umugore wanjye, turabana, tumaranye igihe kirekire, niba utari unabizi. Uri ahangaha nawe ngutegereje ngo bazaza kunguka. Umva nkubwire. Mwarasezeranye se mu murenge? Umva nkubwire, niba ari muri ahangaha, sora. Ariko se genda gake, runo ni urugo rw'umuntu. Ako kanya ubuzima bwanjye bwahise buhinduka, nibaza niba Imana ibaho, biranyobera. Ese Mana, ubu ni iki cyatumye nza kuri iyi si koko? Ubwo nabuze icyo nkora, maze numva isi imbereye mbi cyane. Nahise mfata umwanzuro wo kujya kwiyahura, kuko nabonaga ubuzima ntacyo bukimaze. Vanessa, Vanessa, Vanessa.